amazimwe yashiriye igishike. Uyu mugani bawuca bawerekeje aho inteko y'inkeke ihangamutse, niho bitirira igishike. Bakavuga ngo amazimwe yashiriye igishike. Wakomotse kuri Rugereka w'Umwega wari utuye mu nkobwa za Gishike ahasaga mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana inani mu Rwimo rwa Rwabugiri igihumbi kimwe magana inani na mirongo itanu na gatanu. Mbere y'urwo Rwimo, uwo Mwega Rugereka yari umutoni wa Rwogera mu Badasohoka, agatura ku Rwesero mu Busanza bwa Nyabisindu, akagira n'urundi rugo mu nkobwa za Gishike i Butare. Aho Rwogera atangiye hima umuhungu we Rwabugiri. Ubwo Rwogera akimara gutanga, rubanda bahimbiye Rugereka amagambo adahuje ubugome. Bamwe bati niwe waroze Rwogera na Nkusi na Rubega, abandi bati niwe wishe imvura mu Rwanda, ko muri icyo gihe hari harateye amapfa inzara igasanganya u Rwanda. Niko kuyitirira uwo mugabo bati inzara ni rwa Rugereka, kugira ngo ubugome buhame. Kuva ubwo ibwami batangira kumwanga, ariko babura inzira yo kumutanga. Amaze kubimenya yigumira iwe, agumya gushyamirana na Murorunkwere nyina wa Rwabugiri, dore ko Rwabugiri bamwimitse akiri ikibondo, akiri muto cyane, ndetse yari akitwa Sezisoni. Iryo ni naryo ryari izina rye bwite. Yiswe na se Nkoronko ya Gahindiro warongoye Murorunkwere. Rya Rwabugiri niwe waryiyise ubwe. Amaze kugimbuka aryambuye uwari nyiraryo amwita Rwakageyo. Amazimwe rero ahererekanwa ibwami no kwa Rugereka. Ibwami bagakeka ko Rugereka azatwarana akabatera, nawe agakeka ko ibwami bazamutera, bituma yigumira iwe. Nuko ibwami bagahora bashaka kumutera, ariko bakamutinya kuko yari afite ingabo z'intwari. Amazimwe aba ariyo akomeza kwiyongera. Bimaze gusayisha, ibwami bagera ingabo zo kumutera. Rugereka arabimenya, nawe araza inkera yo kuzarwana n'iz'ibwami. Mu gitondo iz'ibwami ziratera, ingamba zirambikana bararwana. Rugikubita Abagereka bakubita inshuro iz'ibwami, bigeza mu Rukari rwa Mwima na Mushirarungu, niho ibwami bari batuye. Iz'ibwami zimaze gusumbirizwa, zikabamo umugabo w'umushakamba Rukiramihigo rwa Sebutimbo ya Kagenza kandi abarasa. Aragagaza agarukana Abagereka, iz'ibwami nazo zibakubita inshuro zibageza ku Rwesero. Nanone Abagereka babakubita inshuro yindi. Rukiramihigo aranamiza aragaruka arashega. Ubwo yagarukaga mu Rurunkwere aramureba, yicaranye n'umugabo witwaga Gashambayita. Abwira Gashambayita ati jyana imyambi uyihe uriya mugabo ukunda kugaruka cyane, kandi umwitegereze umenye izina rye, ataza gupfa ntamumenye. Nuko Gashambayita ajyana imyambi mu Rurunkwere amuhaye. Ageze hagati y'ingamba zombi ayijugunya imbere ya Rukiramihigo. Abagereka barekurira imyambi icyarimwe bayihamya Gashambayita ku kuboko kw'iburyo. Agaruka yiruka imyambi ikimurarazemo. Abashakamba babwira Gashambayita byo kumuseka bati itubwire igiciro cy'iyo myambi tuyigure. Bamaze kumuseka bayimushinguramo, asanga nyirabuja aho atetse, aho yicaye ku ntego. Murorunkwere aramubaza ati nubwo wakomeretse bwose, wa mugabo ugaruka cyane ninde? Gashambayita ati ni Rukiramihigo. Murorunkwere biramushimisha, ahera ko yogeza Rukiramihigo, ashyira ejuru ati nabonye ahorera Nyarubuga ubu yavugaga Rwogera nk'aho bava indi imwe koko. Mu gihe bakibivuga babona Rukiramihigo arataguza imbere y'abashakamba n'isuririmo iminega mu muharuro kwa Rugereka. Iz'ibwami ziruha inkongi rurakongoka. Rugereka arapfa n'umuryango we n'Abagereka be. Iz'ibwami zirakomeza zitera n'urundi rugo rwa Rugereka rw'igishiki, narwo zirarubereza, ibyo zihasanze birakongoka. Nuko amazimwe yarahanze mu gihugu arangira ubwo ashiriraho igishike
mu rugo rwa Rugereka. Inkomoko y'uwo mugani rero ngo amazimwe yashiriye igishike iva kuri urwo rupfu rwa Rugereka n'ikongoka ry'ibye yashiraniye mu mazimwe igishike. Kumarira amazimwe igishike ni uguhangamura intandaro y'amahane. Kumarira amazimwe igishike ni uguhangamura intandaro y'amahane. Imigani. Iyo umutware yumviye amazimwe abagaragu be bose baba abanyabyaha. Amazimwe ni igihe utanga amakuru ku bibazo bitakureba kandi ukaba utanabishakira igisubizo. Urabizi neza ko kugwiza inkuru z'ibihuhwe atari byo, ariko wagombye gutera intambwe irenzeho ukanga kuyumva niba ushaka kwirinda no kwiha agaciro kawe. Kumva amazimwe ni nko kwakira ibintu by'ibyibano, uko bigushyiraho urubanza nk'aho nawe wakoze icyaha. Umuntu natangira ukubwira amazimwe, ujye ugira ubutwari bwo kumuhakanira, umubwire uti: mbabarira, urekeraho, ntabwo nkeneye kumenya ibyo umbwira. Ese ubundi wabanje kubivugana n'uwo umbwira? Niwumva umuntu akubwira abandi nabi, uzamenye ko nawe nagera hirya azakuvuga nabi. We ni umuntu ntushobora kumwiringira. Niba ukunda kumva amazimwe, ubwo uri gashozamvururu. Bagashozamvururu ubatega amatwi, bagashozamvururu bandi. Bene abo ni bo bazana ibice mu bantu, bagahora bitekerezaho gusa, barikunda koko. Ikibabaje ni uko mu bantu ibikomere byinshi babiterwa n'abandi bantu, aho kubiterwa n'ibirura byo hanze bigasenya ubumwe bwabo. Bibiliya ivuga ko bene abo bantu bagashozamvururu twari dukwiye kubatera umugongo. Inzimuzi imena amabanga, ntukiyuzuze n'ukunda kuvugagura. Uburyo bwiza bwo gushyira iherezo ku mazimwe mu itsinda ni ugushyira mu mucyo abakwiza amazimwe kandi ukabasaba kutongera. Roma yabivuze neza ngo iyo umuriro ubuze inkwi urazima. Iyo umuriro ubuze inkwi urazima. Iyo amazimwe ashize intonganya zirahagarara. Unsuhurize bavuguziga uti kwarazerededede arabaramutsa cyane. Ningira ko gasongera ku munara w'ubuntu nzabivura juru. Abakuru n'abatoza mutoza ishyaka ry'u Rwanda, tureke amazimwe kuzimura, twirinde amakimbirane.